Umunsi umwe mu buzima bwa benshi ku isegonda rya nyuma baravuga bati yombi menya. Mbere yo gutabaruka benshi baravuga bati yombi menya, bati yombi menya nkaba ntarabaye uko nabayeho, bati yombi menya nkaba nariteye ku muryango wanjye, bati yombi menya agaciro k'ubuzima, bati ndicuza kubwo kuba naravuye ku ntego zanjye byoroheje, bati ndicuza. Rero dukwiye kumenya ko umunsi umwe ubuzima bwacu buzatubana ubusa mu maso yacu, bityo dutegure ukutazicuza muri icyo gihe. Icyo gihe tuzisuzuma turebe ubuzima bwacu, twibaze, tuzibaza niba hari icyo ubuzima bwacu bwamaze, tuzibaza niba hari icyo twamariye iyi si, tuzibaza niba hari umuntu twagize icyo tumarira, tuzigenzura tugendeye ku mimaro twagize. Ntituzaba duhangayikishijwe n'amasura meza yacu, ntituzaba duhangayikishijwe n'imyidagaduro twarebaga, ntituzaba duhangayikishijwe n'indyo twakundaga, ahubwo tuzaba twibaza niba twarabayeho ubuzima bufite igisobanuro. Mbere yuko ugera kuri iryo segonda rya nyuma wasanga uyu munsi ari wowe wanyawunguza n'impinduka utuma ubuzima bwawe buba ubw'agaciro, hari igihe kizagera uba utagifite amahirwe. Rero bahureke kunyuraho, dore ko na Oscar yavuze ko kuba hari ikintu cyabuzwe na benshi kuri iyi si, abo benshi banyuraho aho kubaho. Mu by'ukuri ntukabe nka buri wese, ntukabe kuri iyi si nk'uwaje kuyinyuraho, ntukagiye na kimwe ufata nk'aho kizahoraho, kuko n'ubwo buzima umunsi umwe uzabubura. Niba hari icyo ushaka genda ugifate, ugomba kurasa ukabonereza muri ubwo buzima, aho nurasa niyo wahusha utazicuza. Ntugafate ubuzima nk'aho butazashira, iyizere mu gihe abandi bikemanga, rwana inzozi zawe mu gihe abandi bava ku izima, bintare mu gihe abandi bahisemo kuba intama, umuyobozi mu gihe abandi bahisemo kuyoborwa, uhe buri munsi nk'aho ari uwa nyuma, dore ko wanabaho. Niba hari uwakubabaje mubabarire, niba hari uwahemukiye musaba imbabazi, niba hari abukunda bibabwire none, niba hari abagukunda bereka urukundo, niba ufite intego none n'icyo gihe cyo kuzirwanirira, tubeho ubuzima bufite igisobanuro, tutazapfa no kwicuza. Iki kiganiro cyitwa Menya Byose. Ni icya Senga Robert Berarime, mukurikira kuri YouTube channel Beramirenge. Mwatwa n'icyunganizi kuri fone 0718 185438, cyangwa mukitwandikira kuri Instagram Beramirenge. Soreja ndabashimiye.